agapfundikiye gatera amatsiko. Agaseke k'ubumenyi. Agaseke k'ubumenyi. Ni gapfundurwa uzamenyeramo ko Yezu yamaze imyaka 33 ku isi, naho Yohani Batista we ngo yambaraga igishura kiboshye mu bwoya bw'ingamiya, agakenyeza umukoba, akanatungwa n'ubuki bw'ubuhura. Petero intumwa we. Niwe mu papa wa mbere wabayeho nk'umusimbura wa Yesu Kristo ku buyobozi bwa Kiliziya Gatolika. Ahagana mu mwaka w'1885, umwami Mwanga wa kabiri Kabaka w'u Buganda yishe abasore b'intarumikwa abahora kwemera Imana. Ku rundi ruhande, i Rwanda, mu 1946, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa nibwo yatuye u Rwanda Yezu na Bikira Mariya ngo barubere umugenga. Ibi byashimishije ab'ijuru, maze nyuma y'imyaka 35, mu 1981, umubyeyi Bikira Mariya asura u Rwanda i Kibeho. Agaseke k'ubumenyi. Agaseke k'ubumenyi kuri Radio Maria Rwanda. Nongeye kubasuhuza mwese. Ndizera ko mwibuka neza ko ubushize twaganiriye ku ntego za Kiliziya Gatolika, ku nzego za Kiliziya i Vatikani ndetse n'uburyo zishyirwaho. Ubushize twasubitse Padiri Norbert Ngabonziza adusobanurira inzego z'ingenzi z'ubuyobozi bwa Kiliziya ku rwego rw'isi. Ku isonga hari Papa, akaba ayobora mu bumwe n'urugaga rw'abepiskopi ku isi, hakaba n'urwego rwa sinode rumugira inama, ndetse n'urwego rwa kuriya Romana twagereranya na guverinoma ya Vatikani. Uru rwego rwa kuriya Romana ni narwo tugiye gukomerezaho muri iki kiganiro na Padiri Norbert Ngabonziza, duhereye nyine aho twasubikiye ubushize. Mbahaye ikaze. Turi mu kiganiro rero kivuga ku miyoborere muri Kiliziya, aho Padiri Norbert Ngabonziza arimo kutubwira ku miterere y'ubuyobozi muri Kiliziya ku rwego rw'isi. Ariko ubu ngubu tukaba noneho turimo kuvuga by'umwihariko ku mavugurura y'imiterere inzego z'ubuyobozi muri Kiliziya aherutse gukorwa na Papa Francisco. Hanyuma tukivuga kuri kuriya Romana. Kuriya Romana tumaze no kuvuga kuri za dicastère twagiye tugiranya na ministère, kuko arizo abantu bagiye bazi. Twumvishije uburyo Papa yashyizemo ko ibikorwa byose bigomba gukora bishingiye kuyogeza butumwa binajyanye n'iyi nyandiko ye Predicate Evangelium. Hanyuma yashyiramo umurayiki nahabwe umwanya ubishoboye agire uruhare muri Kiliziya, ndetse abantu bakora ibintu mu bunyangamugayo mu mucyo kandi babazwe n'inshingano zabo. Ibyo ngibyo koko nibyo. Ariko tugaruke kuri iriya kuri ya Romana. Kuri ya Romana yubakitse ite? Igizwe n'ibiki? Nk'uko ubu ngubu nakubwira nti guverinoma y'u Rwanda ifite ministeri izi n'izi zigizwe n'ibi n'ibi. Kuri ya Romana irimo ngiye kubigabanya na inzego z'ubuyobozi bwa kuriya Romana, nazigabanyamo ibyiciro.
na fatanga byiciro na bigira nk'ibyiciro bine byibanze ibyiciro bine byibanze ikiciro cya urwego rwa mbere nakomeye cyane muri kuri Romana ni urwego bita Secretariat d'Etat ubuga urwego rw'ubunyamabanga bwa leta ya Vatican rw'ubunyamabanga bwa leta ya Vatican nirwo ruhuza ibikorwa byose byo muri Vatican iyo biva bikagera mu byukuri noneho urwego ikiciro cya kabiri nagishyiramo za dikasteri imwe twagiranyije na za ministeri ni 16 ngo twazibuze harimo dikasteri ishinzwe iyogeza butumwa ishinzwe ishinzwe kwemera dikasteri ishinzwe ibikorwa by'urukundo dikasteri ishinzwe amakiriziya mu burasirazuba dikasteri ishinzwe ibijyanye no gusenga n'ibikorwa by'ubuyoboke dikasteri ishinzwe iby'abatagatifu dikasteri y'abepiskopi y'abasaseredoti yabihaye imana dikasteri y'umuryango n'ubuzima dikasteri umwe bw'abakirisitu dikasteri ishinzwe imibanire ya kiriziya n'abandi bemera ko batari abakirisitu dikasteri ishinzwe umuco n'uburezi ishinzwe amajyambere ishinzwe amategeko ndetse n'ishinzwe itumanaho ni dikasteri 16 hakabaho rero n'ibigo icyiciro cya kabiri nashyiramo ibigo bigabanyijemo ibyiciro bibiri nabyo ibigo bishinzwe ubutabera institution inzego zishinzwe ubutabera harimo inkiko harimo urukiko rw'ikirenga bita signatura apostolika urukiko rw'ikirenga ngo muri kiriziya hakabamo urukiko rw'imbabazi kwa papa rubabarira ibyaha nirwo rutanga biriya twakira nko muri iki gihe cya yure bita indulgencia nirwo ruzigena hakabamo urukiko bita la rota romana n'urukiko rukuru rw'i Roma ni narwo rukuriye mu by'ukuri administration y'ubutabera y'inkiko imicungire y'inkiko muri kiriziya y'isi yose noneho hakabaho izindi nzego zishinzwe ibijyanye n'iki n'umutungo harimo inama y'umutungo iyo bita konseye ya ekonomi ubunyamabanga bwa leta ya Vatican bushinzwe umutungo ibishinzwe kugenzura uko imitungo ikoreshwa n'ibishinzwe iby'ishoramari ibyo byose biri mu bigo bishinzwe umutungo hakabamo n'ibindi n'izindi za biro zoroheje nka biro zishinzwe amazu ya papa hariya muri Vatican za biro zishinzwe imitunganyirize ya liturujiya za misa zihimbarizwayo izo ni abari za ofisi ntoya ariko nazo zifite agaciro kazo muri kuri ya Romana mu by'ukuri nibyo byiciro by'inzego z'ubuyobozi bw'ibanze muri kuri ya Romana rwagwego twavuze rufasha papa mu miyoborere ya kiriziya ya buri munsi ya buri munsi rukaba rwakora amategeko rukakira n'ibibazo by'abakirisitu rukagira n'imitunganyirize ya za kiriziya bwite za kiriziya bwite mbese niho zinyura ziganira na papa nyirubwite abepiskopi niho bagindiho reference bagira ndetse n'abandi bakirisitu iyo bashaka babishatse banyura muri zino nzego za papa kugira ngo bagere bagire uruhare kuri bwa buyobozi twavuze bwa kiriziya y'isi yose urebye n'ibyo ngibyo umuntu yabavuze yego muri iyo Secretariat d'Etat ubwo ni naho haba bano bahagarariye papa mu bihugu cyangwa se muri za kiriziya hanze ya Roma Secretariat d'Etat wena mbere yuko tubize icyo kibazo nababwira yuko Vatican ya kabiri mu mirimo yayo Vatican donc icyiciro cya papa no agari Vatican ya kabiri muri ababare icyiciro cya papa kigira inshingano ebyiri z'ingenzi imirimo ibiri y'ingenzi hari imirimo yo ijyanye n'imicungire ya za kiriziya muri rusange imicungire ya kiriziya mimbere ubwayo muri kiriziya ni ukuvuga imirimo ijyanye no gutagatifuza imirimo ijyanye no kwigisha imirimo ijyanye mbese ubuzima bwite bwa kiriziya hakaba n'undi murimo ukomeye nawo ujyanye n'imibanire ya kiriziya n'izindi nzego zo hanze nk'inzego za leta inzego mpuzamahanga Secretariat d'Etat rero irabihuza byose kuba ngo Secretariat d'Etat ifite umurimo wo guhuza bikorwa bw'imirimo yose ibera mu cyicaro cya papa Secretariat d'Etat igira imirimo itatu y'ibanze umurimo wa mbere ifite nyine ni uwo guhuza ibikorwa rusange byose bibera mu cyicaro cya papa kumenya ibyerekeye abakozi
kumenya ingendo za papa, gutunga ingendo za papa, kumenya uko abantu bakora mbese, kumenya uburyo za dikasteri zazi twabuze zikora mbese ubwo buzima bwose bw'ibyo bita les affaires internes zose zo muri Vatican muri mukicaro cya papa zitunganyirizwa zitunganyirizwa muri mu bunyamabanga bwa leta. Umurimo wa kabiri bafite ni umurimo ujyanye n'imibanire hagati ya Vatikani na za leta za guverinoma, imibanire n'ibihugu. Umurimo n'ibihugu niho hazamo n'umurimo hagati ya Vatikani n'umuryango mpuzamahanga, umuryango mpuzamahanga cyo bita communauté internationale, ni ukuvuga ibijyanye n'amasezerano tugirana na za leta, ibijyanye n'amasezerano tugira mu ruhare. Ubungubu tuba dufite umuntu duhaga kiliziya ifite umuntu uyihagarariye muri mu muryango w'abibumbye, ikagira umuntu uyihagarariye mu muryango uyu nguyu ushinzwe by'umuco bita UNESCO, mbese mu bigo mu miryango mpuzamahanga kiliziya hose ibihagarariwe. Icyo kiciro nabyo bikorerwa muri sekretariya ya leta. Icyiciro cya gatatu ni gishinzwe formation l'accompagnement y'abantu bakora mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga, aho bita abanonse n'abandi bakora muri za nonciature mu bunyamabanga mu nzego zihagarariye papa mu bihugu. Ibyo ngo ni imirimo itatu y'ubunyamabanga bwa leta ya Vatikani. Ni umurimo ukomeye cyane. Urumva rero mu bijyanye n'imiyoborere ya kiliziya, ubunyamabanga bwa papa bufitemo umurimo ukomeye cyane. Yego padi, murakoze cyane. Turimo turasobanukirwa kubirebana n'izo nzego z'imiyoborere muri kiliziya gatolika ku rwego rw'isi. Hanyuma nk'uko mwabidusobanuriye, amavugurura y'inzego z'ubuyobozi yagiye aba, hari abandi bapapa mwagiye mutubwira bagiye bayakora, ariko kandi ntabwo ari menshi. Ese papa akora aya mavugurura abyibwirije cyangwa se ashobora kubisabwa na rumwe muri za nzego zimufasha kuyobora kiliziya? Ibyemezo papa afata ibyinshi burya arabyibwiriza, kuko nyine afite ubuyobozi busesuye. N'ejo ashatse yavuga ati ndongeye ndabivuguruye ndabihinde, ariko ntabwo abikora uko abyumva. Kubera ko mu buyobozi bwa kiliziya hari indi hame tugenderaho yitwa gushyira mu gaciro. Ni naryo rigenga imiyoborere muri kiliziya aho iva ikagera. Ikilatini bagita rationabilitas, ni ukuvuga ngo ntabwo uko papa byutse afata icyemezo uko yibonera abantu umuntu ushyira mu gaciro. Aya mavugurwa nk'aya ngaya rero papa yatekereje agendera ku bihe bigezweho akagisha inama. Kuba ngo aya mavugururwa yakoze yabaye ubungubu yari amaze igihe kinini ayatekereza, ntabwo ari ibintu yatekereje umwaka umwe. Kuva mu mwaka wa 2014 aya mavugururwa yaratekerezaga, anashyiraho atoranya mu bakaridinari bose, mu rugaga rw'abakaridinari atoranyamo abantu 9 bagomba kumufashamo. Urwo rwego rw'abakaridinari 9 bamugisha inama, n'ubu ngubu ruracyariho, twamufashije kuyavugurura kugira ngo ababwira abatoranyije muri za kiliziya hirya no hino ku isi, akababwira ati nimurebe ubuzima mubaye mu makiliziya y'iwanyu, murebe ibihisi irimo, turebe ukuntu twafata iyi miyoborere ya kiliziya tuyihuze n'ibihe turimo, rube urwego rudufasha kuyaromana, iyo urwego dufasha kogeza ivanjiri muri ibi bihe turimo. Abo bantu rero yashyizemo nibo bamufashije bategura inyandiko, bagenda bahuza ibintu n'ibindi tugera kuri inyandiko dufite yitwa Predicate Evangelium. Ni umurimo watwaye igihe kirekire, unasaba unagirwamo uruhare n'abantu benshi, kandi binagendeye nanone ku mahame rusange ya kiliziya, kuko papa nawe ntabwo afite ububasha bwo kuyobora binyuranye n'ibyo kiliziya ibyo Kristo yageneye kiliziya, nubwo ibyo yateganyije ko bigomba kuba muri kiliziya. Ntabwo yahimba ibijyanye ibirenze ibyo Kristo ubwe yahaye kiliziya, icyo gihe nawe yaba yatakaye. Ariko
aba papa ntibakunze gutakara. Ngiye kukubaza ngo aramutse atakaye biramutse bibaye byagenda bite? Yabagize ibizazane ariko ntibikabe. Icyo gihe tuvuge papa ntabwo atakara, ntibikabe ko papa yatakara. Ariko papa aramutse ataye nk'ukwemera cyangwa se akagira nk'ibindi bibazo wenda byatuma ubwenge budakora neza nk'uko bisanzwe, ndetse ko ntawe tubyifuriza, icyo gihe abakaridinali baraterana bakagaragaza yuko atagifite ubushobozi bwo kuyobora, bakavuga ko umwanya we ubaye vaka utakirimo umuntu agatora undi. Gusa ibyo ntibikunze kubaho kandi ntawe twifuza ko byabaho. Bikurikiranwa hafi. Ibyo byose aramutse avuze, papa aramutse nk'ubungubu abyutse akavuga ngo Imana ntibaho, gusa urumva yakomeza kutuyobora ntabwo byakunda, uretse ko nawe atabikora kuko niyo kumuturanya abaturanya mu bushishozi. Yego, murakoze cyane Padiri, dukomeje gusobanukirwa kurushaho. Hanyuma rero hari inyandiko zandikwa n'abapapa ari nazo basohoramo akenshi ibi byemezo. Izi nyandiko ni ihame ko papa agira inyandiko yandika. Ntabwo papa ashobora kujya ku buyobozi wenda uko kiliziya isanze akabona amahame n'uko ameze, akabona kiliziya nta kibazo ifite, akaba yava ku buyobozi atanditse inyandiko. Mfara ndetse babe papa ngo ajye gusinzira, agomba kugira ibikorwa akora nyine. Ariko izi nyandiko za papa nazo burya ziri mu ruhererekane rwa kiliziya, ziri mu ruhererekane rwa kiliziya. Kandi zigira uko zitandukana mu mazina, nako zitandukana mu cyo zigamije. Gutandukana burya ntari inyarwanda cyiza, kuko ibintu bitandukanye burya ntabwo biba bihuriye. Inyarwanda cyiza uko zinyurana, uko zinyurana mu mazina, ni nako zigenda zinyurana mu cyo zigamije n'ububasha. Wavuze ansikirike, ansikirike nk'ubwo ntago uri kuvugurura kuriya romana ntabwo wakwandika ansikirike, kuko ansikirike ni urwandiko rwa gitumwa. Urwandiko rwa gitumwa ruba rugamije gushimangira amahame ya kiliziya, ni urwandiko rwo kwigisha amahame ya kiliziya. N'izindi bita urwandiko rwa gishumba exhortation, narwo ni urwandiko papa yandika agamije gushishikaza abakirisitu, agamije gushishikariza abakirisitu. Naho iyo agiye kuvugura nk'uku nguku cyangwa se agiye gushinga diyoseze cyangwa agiye gushyiraho urundi rwego, yandika icyo bita constitution apostolique. Constitution apostolique rero ni itegeko, kuvuga apostolique ni urwego rwatanzwe na papa, ariko constitution ni nk'iteka, aciye iteka ngo bigende bityo. Niyo bita constitution apostolique. Constitution apostolique ishobora kuba ivuga kuri ibi ngibi bijyanye n'imiyoborere administration, ubu tugiye kujya tuyobora dutya, ubucamanza tugiye kujya tubukora dutya, imicungire y'umutungo tugiye kujya tukora dutya, akandika ibyo bita iteka, itegeko, constitution apostolique. Ashobora no kuba avuga kuri liturujiya, avuga ati kugeza ubu ngubu mwasengaga mutya, ubu ngubu turavuguruye muzajya musenga mutyo. Uko byagenze nyine bava mu kilatini bajya mu ndimi rusange, avuga ati kuva ubu ngubu miseri igitabo nk'iki ngiki itegeko ryacyo ni iringiri. Iyi nyandiko bayita constitution apostolique. Habamo n'izindi tutagarukaho byaba bigiye hanze y'ikiganiro twe twa cy'imiyoborere, ariko iyo ari muri by'imiyoborere iteka yandika constitution, cyangwa akandika yaba ari nk'itegeko ryoroheje ashaka gutanga ku bwe bwite, akandika icyo bita motu proprio, akavuga ati iri tegeko turari bimvuyemo nabitekereje, iri tegeko ndarihinduye, kuva ubu ngubu noneho muzajya mugenda mutyo. Nawe nabyo abikora akoresha indi nyandiko bita motu proprio. Motu proprio izi ni izo nyandiko ariko agomba kwandika, navuga ngo azaba hatanditse bwose yaba akiri papa, agomba gukora ibikorwa, si no kwandika gusa, agomba no gukora n'ingendo za gitumwa agashishikaza. Papa afite imirimo myinshi. Hanyuma rero urakoze cyane. Hanyuma kuri tuvuye wenda twigiye hepfo gatoya, bino byemezo biba byafashwe n'amavugurura aba yafashwe yakozwe ku rwego rwa kiliziya, ku rwego rw'isi, hari icyo ashobora kwafekta cya guhindura mu miterere y'inzego za kiliziya ku zindi nzego zo hasi nko ku rwego rw'amakiliziya, ku rwego rw'ibihugu? Yego, kuko imiyoborere ya rusange ya kiliziya ku isi hose niyo iba ari referanse y'imiyoborere ya za kiliziya bwite. Niyo ari referanse y'imiyoborere ya kiliziya bwite,
kandi mu miyoborere ya za kiliziya bwite n'amadiyosezi bagomba kwirinda dongo bagomba kwirinda kunyuranya n'ibyemezo byafashwe na kiliziya ku isi hose. Ni ukuvuga ngo n'amadiyosezi nayo agenda yivugurura akavugurura n'inzego mu makuriya yazo yayo kuko diyosezi nayo igira urwego rugagara rufasha umwepiskopi kuyobora ashingiye kuri rwanda rwo hejuru kuko niba icyemezo kimwe cyafatiwe muri diyosezi wenda tuvuge kireba ibijyanye n'uburezi kigomba kuba kifite aho gihuriye n'urwego rwa papa rushinzwe uburezi nuvuga niba yararuvuguruye nabo bazivugurura niba dufite icyemezo kijyanye n'ikenura buco ry'umuryango n'ubuzima muri diyosezi murabizi icyo bita pastoral familial hagomba kuba bifite aho bihurira na bya bindi byakozwe mu rwego rwa kiliziya y'isi yose noneho ahubwo hakaba guhuza ibyo byavuye muri rwego rwa kiliziya y'isi yose n'ibikenewe kuri tere kuvuga ngo twebwe turavugurura natwe tukagenda tubihuza n'uko duza ntabwo uko kiliziya iyoborwa mu rwanda ariko iyoborwa mu busuwisi sino ko iyoborwa muri amerika kuko ibibazo biri mu rwanda binyuranye n'ibyo bindi bihugu tugira amavugururwa natwe turayakora tugahuza ibyavuye muri kiliziya y'isi yose ibyo byagenewe na kiliziya y'isi yose imitunganyirize ya kiliziya y'isi yose tukabihuza n'ibiri kuri mu gihugu cyacu muri diyosezi zacu abakirisitu bacu iyo babasha kumva hari akandi kantu twongeramo akandi kantu kajyanye n'amasezerano kiliziya iba ifitanye na leta kuvuga ngo leta iyo hari amasezerano ifitanye na kiliziya nk'ubu tuvuze ngo leta y'u rwanda ifitanye amasezerano na kiliziya y'u rwanda mu bijyanye n'ubuzima ayo masezerano nayo yarakoreshwa iyo turi gukora amavugururwa tugahuza ibyavuye muri kiliziya mu mategeko ya kiliziya y'isi yose tukabihuza n'ibikenewe muri diyosezi ariko tutirengagije n'amasezerano dufitanye n'iki dufitanye na leta kuko nayo abatureba icyo gihe yinjira mu mategeko yacu ya kiliziya nuko bikagenda neza buri mukirisitu akabasha kuyibona uburyo agira uruhare mu iyogezabutumwa kirisikirisitu yahaye uwabatijwe wese ni uko tuyobora muri kiliziya imiyoborere ni uko tubayeho mu kiganiro cyacu hari ahantu mwigeze kuvuga ngo ubwo papa iyo afashe icyemezo kigahita kiba kireba isi yose hanyuma mpita mbihuza n'andi makuru twumva avuga yuko papa atari umuyobozi wa kiliziya gatolika gusa atari umuyobozi w'abemera gatolika gusa ahubwo ari umuyobozi w'abantu ku isi yose hari aho bihuriye n'ibyo mwavuze yuko icyemezo cye gihita kiba gishyirwa mu bikorwa ku isi hose kuvuga ko papa ari umuyobozi w'abantu ku isi yose ukaba ari ugukurengerera kiliziya papa ni umuyobozi wa muri kiliziya ni umuyobozi muri kiliziya gusa hari abantu b'umutima mwiza hanze ya kiliziya no mu yandi madini bashobora kumufataho ibyo avuze bakaba babaha icyubahiro kubera otorite morale afite ku isi ariko yaba papa yaba n'abepiskopi bandi ndetse natwe ubwacu nk'abakirisitu twibona dufite ubutumwa bw'isi yose ariko mu bijyanye n'imiyoborere ubutumwa bw'isi yose ni ukuvuga ngo papa ibyo avuga bireba abantu bose baba babishaka cyangwa batabishaka kuko ni inshingano yahawe na kirisito ariko mu bijyanye n'imiyoborere bwite nk'ibingibi ayobora muri kiliziya gusa ibindi ni ukubana dukoresheje amasezerano niba tugiranye amasezerano n'abayisilamu se cyangwa ikigali kuganira niko tubyita diyaloge ntabwo papa ashobora kwifata nk'umuyobozi aramutse yifashe nk'umuyobozi w'abantu bose mu kuyobora ndetse no mu byaro akifata nk'umuyobozi w'abantu bose yaba yarengereye gusa ubutumwa bwa kiliziya bureba isi yose twe turigisha abemeye bakinjira abatemeye tukabareka ariko mu kuyobora tuyobora ni ubuyobozi buri interine ni ukuvuga ni ubuyobozi bwa kiliziya papa ntabwo ayobora abantu b'isi yose oya akaba ari kurengerera nawe abyumvise atyo nawe yaba sinzi ukuntu byamugendekeye ariko twe ubuyobozi bwacu ni muri kiliziya yego padi reka tugushimire ku kiganiro cyacu tugiranye ariko mbere y'uko dusoza nk'uko ikiganiro cyacu cyari gishingiye ku miyoborere muri kiliziya ku rwego rw'isi mwongere mutwibutse tugatahane uko inzego z'ubuyobozi bwa kiliziya ku isi zikurikirana inzego nkuru mu by'ukuri muri kiliziya urwego rukuru rwo bita otorite supreme
ni papa urugaga rw'abepiskopi kw'isi yose papa n'urugaga rw'abepiskopi kw'isi yose bari mu cyo twita autorité supreme nibo bakora amategeko ya kiliziya nibo babishinzwe papa mu miyoborere ye yisunga za nzego nababwiye haraguru mu miyoborere ye mu gukora wa murimo wo kuyobora kiliziya ku isi hose yisunga za nzego nababwiye yifashisha icyo twita sinode y'abepiskopi anuvuga ni abepiskopi baratoranyijwe muri za kiliziya bwite ngo bamugire inama akabatumaho mu gihe cyagenwe n'amategeko agenga iyo sinode ngo bamugire inama ku bibazo bigenga bireba kiliziya bikomeye bireba kiliziya mu gihe runaka cy'amateka yayo. Hakabaho urugaga rw'abakaridinari batorwa na papa ku bushake bwakurikije uko abyumva n'igigamijwe papa n'ubundi batoranya abakaridinari bakajya bamugira inama nawe mu miyoborere ya kiliziya bashinzwe kumugira inama no kumufasha kuyobora babatora bakurikije umuco mwiza bifitemo disipuline bafite na doctrine niyo nyigisho hazamo n'izindi nyungu wenda zijyanye n'imibanire n'abantu n'ibihugu nazo ntibabitinda ariko nazo ziburiya ziba zirimo noneho akabona yakuri romane ni ukuvuga ngo za biro na za dikasiteri zifasha papa mu miyoborere ya kiliziya ku isi hose. Iyo tuvuze rero ubuyobozi bwa kiliziya ku isi hose naho tujya univo universel hako noneho tukamanuka tukajya ku buyobozi muri za kiliziya bwite umuyobozi mukuru wa kiliziya bwite burya wari umwepiskopi ayobora kiliziya afite ububasha busesuye akabikora yunze ubumwe n'umusimbura wa petero ariwe papa. Muri diyosezi rero igira uko yiyoborwa nayo muri diyosezi naho habamo za kuriya buri diyosezi igira kuriya yayo ni ukuvuga za biro zifasha umwepiskopi kuyobora diyoseze zikanegereza abakirisitu ubuyobozi bw'umwepiskopi twavuga duhera kuri ba vikeri generali ibisonga by'abepiskopi hakabamo inzego zishinzwe guhuriza hamwe ibikorwa by'ikenurabushyo inzego z'umutungo ba ekonomi generali murajya mubumba muri za diyoseze za biro zishinzwe uburezi zishinzwe umuryango ibyo byose bishinzwe ububwiriza rusange katesheze ibishinzwe umuryango bishinzwe ibyo byose biba muri kuriya ya diyosezi abagenda muri za diyosezi mujye mwitegereza hari ahantu hari za biro za diyosezi aho ngaho aho za biro zose zihurira niyo bita muri kuriya ya diyosezi noneho akabona abapadiri mukuru nyine bayobora mu maparuwasi gusa hari ikintu abantu batagomba kwibagirwa ni uko umwepiskopi muri buri diyosezi ye burya aba ari otonome kuvuga ngo ntago papa ari superiyeri w'abepiskopi oya kuko abepiskopi nabo ni abasimbura b'intumwa ni umusimbura w'intumwa ni umukuru mu bareshya papa ni umukuru mu bareshya abepiskopi nabo ni abasimbura b'intumwa kandi buri mwepiskopi muri diyosezi ye arigenga ni ukuvuga ngo arigenga afite icyo bita mu gifaransa otonomi nk'ubu ntago bavuga ngo ari sheveke nubwo ari mukuru ayobora kiliziya nkuru ngo atanga amategeko ngo arebe abepiskopi oya buri mwepiskopi nibyo bakoreye mu nama y'abepiskopi nka conference episcopale umwepiskopi abyubahiriza muri diyosezi ye uko abona bikwiye ntabwo conference episcopale itegeka abepiskopi ni urugero nuko niya principe nyine twavugaga na papa ashingira avuga ati habeho kwegereza abakirisitu ubuyobozi kandi buri rwego rwo hasi ibyo rwishoboreye rujye rubikora rutagombiriye ko hari undi uza kubibakorera iyo ni prinsipi y'ubuyobozi tugendamo muri kiliziya yubahiriza buri rwego rugakora icyo rushoboye kandi hakabamo no gukorana no kuzuzanya kw'inzego niko tuyobora ibintu byacu bitondeze neza iyo harimo abantu beza bafite ya mutima w'ivanjiri ibintu bigenda neza iyo harimo abantu bafite uko bameze inzego washyiraho izo ari zo zose ntabwo bijya mbere birakomeza bikaba hamwe icyo dusabira rero abayobora ni ukugira ngo bajye bayoborana umutima w'ivanjiri byose babikore bagambire kugira ngo buri mukirisitu wese agire uruhare ku murimo w'iyogezabutumwa agire uruhare mu kwitagatifuza no gutagatifuza kandi ibikorwa by'urukundo muri kiliziya bikorwe mu mucyo abantu bose rwose biyumve nk'abana b'imana isi nayo ibone ko muri kiliziya koko hari
ikintu cy'ubutabera ikintu cy'umucyo mbese kirizibe nkirango imurikira isi ibyo cyo cyabari ikintu gikomeye mu bijyanye n'imiyoborere muri cyo padre reka tugushimire iyo urakoze cyane naho utaha ne mumfashe namwe muduteze amatwi dushimire padiri Norbert ngabo nziza udufashije gusobanukirwa n'imiterere y'ubuyobozi imiyoborere muri kiliziya gatolika ku rwego rw'isi ahasoje anatubwira kuri kiliziya no ku madiyoseze ariko cyane cyane iki kiganiro mwumvishije yuko twagarutse ku ivugururwa riherutse gukorwa na Papa Francisco ku miterere y'inzego z'imiyoborere muri kiliziya gatolika aho nishimiye yuko dusobanukiwe twese uburyo izo nzego zavuguruwe kandi n'abarayiki bakaba barahawemo umwanya nkuko nubundi muri ino sinode turimo umwe papa wacu yabiteganyije reka rero mbashimire namwe kuba mwaduteze amatwi ikiganiro nk'iki ngiki tuzajya tubashakira ababihugukiwemo kurusha abandi maze dukomeze tubagezeho ibyo mushaka kumenya ku mibereho ya kiliziya murakoze nari Ernest Karinganire Agapfundikiye gatera amatsiko. Agaseke kumenye. Agaseke kumenye. Ni gapfundurwa uzamenyeramo ko Yesu yamaze imyaka 33 ku isi. Naho Yohani Batista we ngo yambaraga igishura kiboshye mu bwoya bw'ingamiya, agakenyeza umukoba akanatungwa n'ubuki bw'ubuhura. Petero intumwa we. Niwe mu papa wa mbere wabayeho nk'umusimbura wa Yesu Kristo ku buyobozi bwa Kiliziya Gatolika. Ahagana mu mwaka w'1885 umwami Mwanga wa kabiri kabaka w'Ubuganda yishe abasore b'intarumikwa abahora kwemera Imana ku rundi ruhande I Rwanda mu 1946 umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa nibwo yatuye u Rwanda Yesu na Bikira Maria ngo barubere umugenga ibi byashimishije abijuru maze nyuma y'imyaka 35 mu 1981 umubyeyi Bikira Maria asura u Rwanda ikibeho agaseke kumenye agaseke kumenye kuri radio Maria Rwanda